ibyiringiro ibyiringiro by'izabyumugi mu buzima bwawe hari ibyuzi ibyo ni impita gihe n'indagihe fori gisigaye na hazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta nubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radio ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we mana yacu ikomeye n'umukiza ibyiringiro by'umugisha Shuti mukundwa uteza amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 ndagusuhuje ubuntu n'amahoro biva ku mana data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe uyu ni umwanya w'ikiganiro ibyiringiro by'umugisha mu kiganiro cy'ubushize twaganire ku bantu b'Imana nyakuri bo mu isezerano rya kera abo Bibiliya yita abasigaye twarebeye hamwe impamvu Imana itoranya abantu bamwe ikabarobanura mu bandi maze ikabita abantu bayo cyangwa se ubwoko bwayo ibi ikaba yarabikoze ubwo yatoranyaga Isiraheli mu yandi mahanga ngo ibe ubwoko bwayo cyangwa se abantu bayo bwite mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe uko no muri Isiraheli ubwayo Imana yagiye igiramo abantu bayo by'ukuri kuko abisiraheli bose atari ko bagiye baba abantu b'Imana nyabo tugiye kuganira ku basigaye bo mu Isiraheli imbere kuri mikoro uri kumwe na Eric Ruhangara mbere yuko dukomeza reka nkurarike twifatanye mu isengesho ritangira ikiganiro cyacu datu dukunda uri mu ijuru uri Imana ikomeye Imana ihoraho Imana ishobora byose kandi izi byose ishimwe ikuzo n'icyubahiro bibi byawe iteka ryose turagushima kubwo ubuntu bwawe watugiriye kuva kera kandi na nubu ukibutugaragariza uduha umwanya mwiza nk'uyu ngo tuganire ku ijambo ryawe turagushima kandi ko kuva kera wagiye ugirira ubuntu abantu bawe maze ukabatoranereza kuba ubwoko bwawe bw'umwihariko ubwo tugiye kuvuga ku bwoko bwawe bwasigaye bw'umwisiraheli turagusaba ngo udufashe tugire icyo tubigiraho tumenye uburyo natwe dukwiriye kwitwara bityo natwe tubashe kuba mu basigaye bo muri iki gihe cyacu ibi tubisabye mu izina rya Yesu amen Radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 turi mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha ingingo tuganiraho uyu munsi n'abantu b'Imana basigaye bo mu Isiraheli ni gute mu bwoko bwatoranijwe n'Imana ari bwo Isiraheli hongiye gutoranywamo abantu Imana yagiye ibara ko ari bo bayo maze ijambo rya Bibiliya rikabita abasigaye basigaye gute bonyine kandi ubwoko bwose bwari umwihariko ku Mana isezerano rya kera rikoresha ijambo abasigaye rishaka kwerekana cyangwa se kuvuga amatsinda atatu y'abantu itsinda rya mbere ry'abasigaye na abasigaye bo mu gihe runaka cyashize na abasigaye mu mateka aba bakaba ari abantu barokotse akaga runaka kabayeho ni ukuvuga ko ijambo abasigaye rikoreshwa rishaka kuvuga abarokotse ibyago n'amakuba mu gihe runaka cyabayeho Itsinda rya kabiri ry'abasigaye tubona mu isezerano rya kera ni abasigaye bakiranuka bakaba ari abantu bagiye batsimbarara cyangwa se bashikama ku masezerano no kubana neza n'Imana bitwara nk'uko ishaka
aho ijambo abasigaye rikaba rikoreshwa bashaka kuvuga abakiranutse. Itsinda rya gatatu ry'abasigaye tubona muri Bibiliya ni abasigaye bazabaho mu bihe bizaza. Ababo bakaba ari abantu bazashikama kuri Mesiya bo mu gihe kizaza, bakaba ari abazihangana kugeza imperuka n'iherezo ry'amateka y'itorero, bakazaba ari abaneshi bazanyura mu mibabaro iheruka. Reka noneho tugende tureba buri tsinda ukwaryo duhereye ku rya mbere ari ryo abasigaye mu bihe byashize by'amateka. Kenshi na kenshi iyo Bibiliya ivuze abasigaye, ibishatse kuvuga abarokotse mu mateka ya Isiraheli cyangwa se Abayuda bagiye basigara nyuma y'uko igihugu cyabo kinyura mu kaga cyangwa se mu bihe bibi. Aha twavuga nk'igihe abari barasigaye b'i Yerusalemu batwarwaga bunyagano i Babuloni mu mwaka wa 605 mbere ya Kristo. Bibiliya itubwira mu gitabo cya kabiri cy'Abami igice cya 25 umurongo wa 22, kubwo umwami Nebukadinezari umwami w'i Babuloni, no kuvuga mu gihugu cya Iraq y'iki gihe, yagabaga igitero i Yerusalemu, yagiye atwara bunyagano abantu bamwe abandi bagasigara. Abo basigaye ubwo bahise bitwa abasigaye nyine. Ubwo yagabaga igitero cya kabiri mu mwaka wa 586 mbere ya Kristo, mu bari barasigaye yarongeye atwaramo abandi, maze i Yerusalemu hasigara abantu bake nabo baje kwitwa abasigaye. Ubwo Abayuda batahukaga bavuye i Babuloni batashye iwabo muri Palestina, icyo gihe bakaba bari bayobowe n'uwitwaga Zerubabeli, abahanuzi b'icyo gihe cya nyuma y'itahuka bise abo bantu batahutse ko ari ubwoko bw'Imana bwasigaye. Ibi tubibona mu gitabo cy'umuhanuzi Hagayi mu gice cya mbere ku murongo wa 12 na Zekariya mu gice cya 8 murongo wa 6. Aba bitwa abasigaye tubona aha biragaragara ko ari abantu barokotse akaga. Aba bantu rero Imana ya Isiraheli nyuma y'itahuka ryabo ikaba yarabahaye amasezerano mashya yo kubana nabo kugira ngo Yerusalemu yongere kwitwa umurwa w'ukuri, umusozi w'Uwiteka Nyiringabo, nk'uko umuhanuzi Zekariya abivuga mu gice cya 8 ku murongo wa 3. Ubu noneho tugeze ku itsinda rya kabiri ry'abasigaye, aho iri jambo rishaka kuvuga abasigaye bakiranuka. Urugero rwiza tubona muri Bibiliya rwaho ijambo ry'abasigaye bakiranuka ryakoreshejwe ni urugero tubona mu gitabo cya mbere cy'Abami mu gice cya 19 ku murongo wa 18, aho umuhanuzi Eliya yibwiraga ko ari we muntu wenyine wanambye ku Mana wari usigaye mu Isirayeli yose, kuko abandi bose bishwe. Nuko Imana iramubwira iti, sigaranye abantu 70,000 muri Isirayeli batapfukamiye Bali ntibamusome. Isirayeli nka leta cyangwa se igihugu ntabwo ubwayo yari abasigaye, kereka gusa abantu bakomeje kuramya Imana bakurikije amabwiriza yayo nibo bitwaga abasigaye bakiranuka bo mu Isirayeli imbere. Abantu b'Imana basigaye barokotse urubanza rw'Imana bo mu isezerano rya kera, basabwaga kugarukira Imana yabo n'umutima wabo wose, bitaba ibyo n'Imana ikabaciraho urubanza rwayo. Iyo dusomye mu gitabo cy'umuhanuzi Zekariya mu gice cya mbere ku murongo wa 3, tubona uburyo yakanguriye abasigaye bo mu gihe cye kugarukira Uwiteka, maze aravuga ati, Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, nimungarukire nanjye nzabagarukira, ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga. Abahanuzi bose bafite ibitabo muri Bibiliya bagiye batandukanya Isiraheli yataye umurongo w'Imana n'abasigaye bakiranuka mu gihugu cya Isiraheli. Abahanuzi Amosi na Yesaya, ababo bakaba baranditse ibitabo byabo tubona muri Bibiliya mu kinyejana cya 8 mbere ya Kristo, ni ukuvuga imyaka hafi 800 mbere y'uko Kristo avukira mu isi. Aba bahanuzi rero bagiye bibanda cyane ku byiringiro by'abasigaye bo mu Isirayeli na Yuda mu gihe ubu bwami bwombi bwabaga bugiye guhura n'ibihano bihwanye n'imyitwarire yabo mibi yo kwimura Uwiteka. Mu gihe umuhanuzi Amosi yatangaje iherezo ry'ubwami bwo mu majyaruguru aribwo Isiraheli nk'igihugu Uwiteka yemera, yarongeye mu gice cya 5 ku murongo wa 15 abatangariza ko hakiri ibyiringiro nibaramuka bisubiyeho bakanga ibibi bagakunda ibyiza bagakomeza imanza zitabera baciraga ku irembo,
nuko ababwira muri aya magambo ati nimugenza mutyo aharaho Uwiteka Imana nyiringabo izagirira imbabazi abasigaye b'inzu ya Yosefu. Ahanana kwibutsa ko buriya bwami bwa Isiraheli Amosi yabwiraga ariya magambo bwari buherereye mu majyaruguru, bukaba bwari bufite umurwa mukuru wabwo i Samaria, kandi bukaba bwari butuwe n'imiryango icumi y'Abisiraheli. Aha nanone ndakwibutsa ko Isiraheli yose yari igizwe n'imiryango cumi n'ibiri, naho ubwami bwa Yuda bwo bwari buherereye mu majyepfo, bukaba bwari bufite umurwa mukuru i Yerusalemu, bukaba kandi bwari butuwe n'imiryango ibiri y'Abisiraheli ariyo umuryango wa Yuda n'umuryango wa Benyamini. Ku gihe cy'umuhanuzi Amosi, Abisiraheli bibwiraga ko igihugu cyose uko bakabaye ari ubwoko budasanzwe bwasezeraniwe imigisha n'Uhoraho, bityo bakaba barumvaga ntacyo Imana ishobora kubashinja ngo ibe yabahana cyangwa se ngo bacirweho iteka. Maze umuhanuzi Amosi aza kubabwira ko bibeshya rwose, kuko bakoresheje nabi icyizere Imana yabagiriye ikabatoranya mu mahanga yose. Bityo rero amasezerano y'Imana ntiyagombaga gukomeza kugira agaciro kandi batarayubahirije. Amosi rero yabatangarije inkuru itunguranye, ababwira ibyo batari biteze, ababwira amagambo tubona mu gice cya 9 umurongo wa 11 na 12 yuko Imana izatoranya abasigaye bakiranuka mu nzu ya Dawidi nyuma yuko Abisirayeli bose batwarwa bunyagano n'Abashuri. Nuko ababwira amagambo Uwiteka yamubwiye ati uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye n'ici ibyuho byaryo, kandi nzasana ahasenyutse haryo, nzaryubaka rimere nk'uko ryahoze kera, kugira ngo bazungure abo mu Edomu basigaye n'abo mu mahanga yose yitirirwa izina ryanjye. Ni ku Uwiteka ubikora avuga. Dukurikije aya magambo y'ubuhanuzi bwa Mose, Imana yari igiye gutoranya abayo basigaye no mu yandi mahanga atari Isiraheli. Ayo mahanga yari agiye gutoranywamo abantu b'Imana akaba ari nka Edomu. Aha nanakumenyesha ko Edomu cyangwa se Abedomu bakomogaga ku muhungu w'imfura wa Isaka witwaga Esau. Esau uyu nguyu akaba ariwe wahawe izina rya Edomu, mu gihe Abisiraheli bo bakomokaga kuri murumuna we witwaga Yakobo ariwe waje kwitwa Isiraheli. Aba bahungu bombi rero ba Isaka bakomotsweho n'amahanga abiri atandukanye, kandi Abisiraheli akaba aribo bari baratoranijwe bwa mbere nk'ubwoko bw'Imana bw'umwihariko. Ni ukuvuga ngo aba Yakobo nibo bari baratoranijwe nk'abantu b'Imana. Ariko noneho kubera ko Isiraheli itubahirije amasezerano kuri iki gihe cya Mose, Imana yatangaje ko izishakira abantu bayo basigaye no mu yandi mahanga nka Edomu, bityo abantu b'Imana bo mu mahanga bakazifatanya n'abasigaye bo mu Isiraheli aribo ab'inzu ya Dawidi, bagakora itsinda rishya ry'abasigaye. Ari byo kurya by'umwuka byateguriwa inzira bazahorana na Yesu iteka ryose, ntibazababarana hato. Umuryango w'Imana abatuze bashaka kwiberayo ni byiza. Umuryango w'Imana harumanyuhagije pe, abatana abatuze bashaka kwiberayo ni byiza. Uziko tuzabonayo na Eva, tuzahurira ku nyanja y'ibirahuri nabo twatandukanye hose. Muri buriya buryo rero ubutumwa buca iteka bw'umuhanuzi Amosi bwari bugendere kumenyesha ko hazakorwa umutwe mushya w'abashakisha Imana by'ukuri mu iherezo ry'ubwami bwa Isiraheli y'amajyaruguru. Ndetse kandi ubu butumwa nk'uko twabibonye bukaba bwarasezeranyaga ko mu Isiraheli hazongera kubaho kuramya k'ukuri
ibi bikaba byaratangiye gusohora bwa mbere nyuma yuko abayuda batahutse bavuye mu bunyagano I Babuloni, ariko kandi bikaba byarasohoye burundu nyuma ya Mesiya Yesu, kuko ariho byatangajwe n'intumwa ze bikandikwa mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu gice cya 15 kuva ku murongo wa 13 kugeza wa 18. Ahanditse ngo barangije kuvuga, Yakobo aravuga ati: bagabo bene data, mwunyumve, Simoni yabatekerereje uko Imana yatangiye kugenderera abanyamahanga kubatoranyamo ubwoko bwo kubaha izina ryayo. Amagambo y'abahanuzi ahura n'ibyo nk'uko byanditswe ngo: hanyuma y'ibyo nzahindukira nongere nubake inzu ya Dawidi yaguye, nzasana ahasenyutse hayo nyihagarike, kugira ngo abantu basigaye bashakane Uwiteka n'abanyamahanga bose bitiriwe izina ryanjye. Ni ku Uwiteka avuga, ari we ukora ibyo byose, abimenye uhereye kera kose. Shuti we, turi kumwe mu kiganiro. Nk'uko tubibona, isezerano rivuga iby'abasigaye mu buhanuzi bwa Bibiliya ryasohoye mu rwego rw'ibanze ku gihe cy'isezerano rya kera, nyuma y'uko Abisirayeli n'Abayuda bose batahutse bavuye mu Ashuri n'i Babuloni, aho bari baratwawe bunyagano. Ariko kandi iri sezerano nubwo ryatanzwe kera, ryaje gusohora burundu nyuma y'imyaka myinshi cyane ku gihe cy'ingoma ya Mesiya ariwe Kristo, ni ukuvuga ku gihe cy'isezerano rishya, ni ukuvuga ku gihe cy'itorero rya Gikristo. Uku gusohora inshuro ebyiri ku isezerano ryo gutoranya basigaye guhuje nanone n'ibyavuzwe n'abahanuzi ku byerekeranye no kuza k'umunsi w'Uwiteka. Uyu munsi w'Uwiteka nawe ufite ibyiciro bibiri. Hari icyiciro cyawo cya mbere cyasohoye ubwo Isiraheli nk'igihugu yaciriwe urubanza rwo gutwarwa bunyagano mu Ashuri ndetse n'i Babuloni. Hakaba n'icyiciro cyawo cya kabiri ari nacyo giheruka, ari cyo kuza k'umunsi w'Uwiteka nyuma y'uko Mesiya Kristo aje mu isi agatanga isezerano rishya. Uwo munsi ukazasohozwa no guca urubanza kwe ruhetuye isi yose. None se abahanuzi ba kera bo mu Isiraheli bavuze iki ku bantu b'Imana basigaye bo mu gihe gishyize kera, ni ukuvuga mu gihe kizaza? Umuhanuzi Yesaya niwe wavuze cyane kurusha abandi ibya Mesiya, anavuga ku buryo bwihariye ku basigaye. Yagiye yerekana uko ubuhanuzi bwavugaga iby'abasigaye bwagiye busohora mu isezerano rya kera. Yesaya kandi yahanuye ko Mesiya ari we yise shami ry'Uwiteka muri ubu buhanuzi, azagira urubyaro rwera cyangwa se itsinda ry'abasigaye ryera. Yesaya yabivuze mu magambo cyangwa se mu mvugo izimije ya gihanuzi mu gice cya 4 ku murongo wa 3 n'uwa 4 agira ati: maze uzasigara I Yerusalemu wese yanditswe mu bazima b'I Yerusalemu azitwa uwera. Ubwo ngubwo Uwiteka azaba yuhagiye imyanda y'abakobwa b'I Siyoni ayimazeho, kandi azaba amazeho amaraso muri Yerusalemu ayamarishijemo umwuka ukiranuka n'umwuka wotsa. Aba bantu basigaye nk'uko Yesaya akomeza bivuga mu gice cya 10 murongo wa 20 na 21, bazisunga Uwiteka by'ukuri uwera wa Isiraheli. Abarokotse bo mu ba Yakobo bazagarukira Imana ikomeye. Iri zina Imana ikomeye ni izina nanone ryahawe Mesiya mu gice cya 9 umurongo wa 6. Yesaya nanone kandi yerekana ko Mesiya ari we musingi cyangwa se urufatiro Isiraheli nshya izaba yubatseho. Mu gice cya 10 umurongo wa 22 yerekana ko abantu bose bakomoka ku bwoko bwa Isiraheli atari ko ari Abisiraheli. Yabivuze muri aya magambo ati: ariko nubwo ubwoko bwawe bwa Isiraheli bungana n'umusenyi wo ku nyanja, igice cyabwo nicyo kizarokoka kigaruke. Ku bwa Yesaya ibiranga basigaye bakiranuka ni ukugira kwizera, kwiringira no kubaha Imana na Mesiya. Ibi bintu uyu muhanuzi nawe ubwe yabinyuzemo ubwo yahamagarirwaga gukora umurimo w'Imana, kugira ngo agaragaze ko ikibazo cy'abasigaye ari cyo hanini ubutumwa yahawe bushingiyeho. Yesaya yise umwana we yibyariye izina rijyanye n'ubutumwa bwe, iryo zina rikaba ari Sheyari Yashubu, risobanurwa ngo abasigaye bazagaruka.
Iri zina tukaba turibona mu gice cya karindwi, umurongo wa gatatu wa kiriya gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Yesaya yavuze ibyo basigaye kurenza umuhanuzi Amosi, kuko yanerekanye ko no mu basigaye bazabaho nyuma y'uko Kristo aza mu isi hazaba harimo n'abatari Abisiraheli. Aba akaba ari abanyamahanga bazayoboka Imana ya Isiraheli kandi bakayoboka Mesiya uwo amahanga azahakwaho. Mu gice cya 66 umurongo wa 19 Yesaya avuga ko abo basigaye cyangwa se barokotse bo mu mahanga anyuranye nabo bazatumwa hirya no hino ku isi kwamamaza icyubahiro cy'Imana mu isi. Yabivuze muri aya magambo ati: kandi nzabashyiramo ikimenyetso, abarokotse nzabatuma mu mahanga i Tarushishi ni Puri ni Rudi mu bafozi b'imiheto ni Tubali ni Yavani mu birwa biri kure aho batarumva kwamamara kwanjye ntibabone icyubahiro cyanjye, maze bazabwiriza abanyamahanga iby'icyubahiro cyanjye. Shuti we turi kumwe uyu munsi dukurikije ubuhanuzi bwa Yesaya, abasigaye bo mu bihe bishyize kera yabonaga ko ari abantu bazayoboka Mesiya kandi bakitangira kubwiriza ubutumwa bwiza mu isi yose, bagakoranyiriza hamwe abemeye bose ubwo butumwa bw'Imana mu muryango mushya w'abizera kandi bakaramya Uhoraho. Uyu muhanuzi Yesaya mu gice cya 56 na 58 yerekanye ko kimwe mu bintu byihariye kizaranga ububyutse n'ubugorozi bw'abasigaye bakiranuka bo mu bihe bishyize kera, no kuvuga mu gihe kizaza, ari ugusubizaho umunsi w'ikiruhuko w'Imana ariwo Sabato, bakajya bawuruhuka nk'umunsi wera. Uko niko Yesaya avuga, uko niko Bibiliya ivuga. Ntabwo Yesaya ari we muhanuzi wa kera gusa wanditse ku by'abasigaye, nubwo ari we wavuze byinshi. Hari n'abandi nka Mika, uyu nawe yashimangiye isezerano ryo kuza kwa Mesiya, umutware uzaba aragiye umukumbi wa Isiraheli. Abahanuzi Yoweli na Zefaniya bo bashimangiye isezerano ry'uko abasigaye baheruka bazaba baramya Imana mu mwuka no mu kuri mu ngoro yayo, bafite kwicisha bugufi ndetse bafite kwera ko mu mitima ndetse no kuminwa. Abahanuzi Yeremiya na Ezekiyeli nabo bagize icyo bavuga ku bantu b'Imana basigaye bo mu bihe bishyize kera, no kuvuga mu gihe kizaza, nuko batangaza ko abo bantu batazaba ari igihugu cyangwa se imbaga ihujwe n'ubutegetsi bwa leta, ahubwo ko azaba ari itsinda ry'abayoboka Imana biyeguriye umwami Mesiya. Kuri bo abasigaye n'abantu ba Mesiya n'abantu ba Kristo. Undi muhanuzi wo mu isezerano rya kera wavuze ku basigaye ni Danieli. Uyu muhanuzi yagize amahirwe yo kwerekwa hakiri kare uko ibihe bishyize kera bizaba bimeze, maze abona ko abakiranutsi b'Imana bo mu gihe gishyize kera ari abantu bazatotezwa ibihe bitatu n'igice, ni ukuvuga imyaka itatu n'igice ya gihanuzi. Iyi myaka ikaba ihwanye n'imyaka 2260 isanzwe. Ibi Danieli akaba yarabyanditse mu gice cya karindwi ku murongo wa 25. Umuhanuzi Danieli ntabwo yarekeye aho, ahubwo yanatangaje mu gice cya 12 umurongo wa 1 kugeza wa 4 ko abasigaye mu gihe giheruka bazanyura mu bihe bikomeye by'akaga, hanyuma bakazarokorwa ibyago kirimbuzi byo ku munsi w'urubanza, bakazarokorwa na Mikayire umutware ukomeye, umwana w'umuntu ariwe Mesiya, ariwe Kristo. Shuti we twahure ku murongo w'ibyiringiro FM 106.4. Uyu munsi ndetse n'ubushize twagiye turebera hamwe abantu b'Imana b'umwihariko, abo Bibiliya yise cyangwa se yita abasigaye bo mu isezerano rya kera. Ubu tukaba dusoreje aha iby'isezerano rya kera n'abasigaye. Tukaba rero tuzasubira ubutaha tureba noneho icy'isezerano rishya naryo rivuga ku bantu b'Imana basigaye cyangwa se ku bantu b'Imana b'umwihariko ku bwoko bw'Imana. Ntuzacikwe rero, kuko tuzagera no ku basigaye bo muri iki gihe cyacu ndetse n'ikizaza. Niba ushaka kumenya abantu b'Imana nyakuri abari bo, uzaba uri kuri uyu murongo ubutaha. Aha rero niho uzamenyera abantu b'Imana b'ukuri abari bo. Abakaba aribo bazaragwa ubwami bw'ijuru nk'uko Bibiliya ibivuga.
Umuryango w'Imana ha, umuryango uhagije pe. Abato n'abakuze bashaka imibereho myiza. Umuryango w'Imana ha. Reka dusoze rero, uyu munsi wari kumwe na Eric Ruhangara, kandi ndasoza ngusabira ngo Imana yanjye ibane nawe, iguhe amahoro n'umugisha biyikomokaho, kandi iguhe umutima ushaka kumenya ukuri kose. Ibi ndabisaba mu izina rya Yesu. Amen. Ibyiringiro. Ibyiringiro byiza by'umugisha. Mu buzima bwawe hari ibyuzi. Ibyo ni impita gihe n'indagihe. For igisigaye. Na hazaza. Uko bizamera ntabwo mbizi. None se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba? Kurikira ikiganiro Ibyiringiro by'umugisha kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Dutegereje Ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Abe abazutse tuzamugire rimwe kurira bizaba bishize. Ibyiringiro by'umugisha.